kurije ukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Imana ikomeze barinde kandi bahe umugisha. Ubu tugiye kubagezaho inkuru zigiye zitandukanye. Hagiye hanze igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Hamwe henshi mu makaritsi amwe n'amwe azwi, birashoboka yuko abantu bahatuye bazimurwa hagashyirwa inzu z'icyerekezo. Ese bazajya hehe? Nibyo tugiye kuganiraho muri uyu mwanya. Iyi nkuru turaza kwikesha ikinyamakuru igihe.com. Iragira iti: hamuritswe igishushanyo mbonera gishya cy'umujyi wa Kigali kibanze ku bafite amikoro make. Umujyi wa Kigali wamuritse ku mugaragaro igishushanyo mbonera gishya kitezweho gufasha ibihugu igihugu kugera ku iterambere mu myaka 30 iri imbere. Ni igishushanyo mbonera cyari gitegerejwe cyane nyuma y'ivugurura ry'icyatangijwe muri 2013, ariko bikagaragara ko kitasubizaga ibyifuzo by'abaturage. Iby'ingenzi biri muri iki gishushanyo mbonera ni imyubakire igezweho ariko itagira abo yirukana mu mujyi, uburyo bwo kubungabunga ibidukikije, iterambere ry'ubukungu, gutwara abantu n'ibintu n'ibindi. Ku bijyanye n'imiturire ari nacyo benshi bibaza, umujyi wa Kigali uherutse gutangaza ko mu nyigo yakozwe byagaragaye ko ukeneye inzu 859,000 zizahaza abaturage bagera kuri 3,800,000 bazaba bawutuye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itanu. Nubwo izo nzu zikenewe zigomba kuba zinahendutse, kuko nibura 50% by'abatuye Kigali ari abinjiza amafaranga ari munsi y'100,000. Igishushanyo mbonera kivuguruye cy'umujyi wa Kigali kirimo impinduka zitandukanye nko mu myubakire, aho hitawe cyane ku nyubako zijyanye n'icyerekezo ariko zishobora kwigonderwa n'abatuye umujyi. Mu buryo bw'imyubakire, igishushanyo mbonera gishya giteganya ko hamwe mu hari utujagari abaturage bazafashwa inzu zabo bakajya bazivugurura gahoro gahoro, aho kubimura bose nk'uko byagiye bigaragara mu gishushanyo mbonera gishaje. Ibyo birimo ko nk'umuturage ufite amikoro make afite ubutaka ashobora kwerekwa igishushanyo mbonera cy'inzu ziteganyijwe aho atuye akagenda yubaka gahoro gahoro. Harimo kandi uburyo bwatangijwe mu bice bikikije ruhurura ya Mazi, ni ukuvuga imirenge ya Kimisagara na Gitega mu mujyi wa Kigali, aho abashoramari bajyanwa ahantu hari utujagari bakumvikana n'abaturage bahafite ibibanza hakubakwa inzu zigezweho, hanyuma umuturage agahabwa inzu muri izo inganya agaciro n'ikibanza yatanze. Umuyobozi ushinzwe imiturire n'igenamigambi mu mujyi wa Kigali, Muhirwa Solange, yavuze ko igerageza bakoze ryagaragaje ko ubwo buryo bushoboka, ari nabyo bagiye gukora mu tundi duce turimo inzu zitajyanye n'igihe. Yavuze ko bidakozwe gutyo abantu benshi bakomeza kugenda basohoka muri Kigali, bigatuma ubuzima muri uwo mujyi buhenda bitandukanye n'intego za leta. Ati: icyo batugiriyeho inama cyane ni ukugenda tuvugurura utujagari turi muri Kigali. Kuba abantu bagenda bubaka utujagari ni uko benshi aba yabuze ubundi buryo bwo kuba yatura neza. Nta muntu wanga kuba heza, ahubwo nuko aba atahabonye. Abantu benshi usanga basohoka muri Kigali bajya gutura mu nkengero, ariko uko abantu bagenda basohoka muri Kigali ni nako tuzatuma Kigali igenda ihenda. Niyo mpamvu dushaka ko abantu batura muri Kigali. Muhirwa yavuze ko mu guharanira ivugururwa rya Kigali hitawe ku bantu b'amikoro make hatangijwe umushinga mu Biryogo mu gace kazwi nk'Agatare mu karere ka Nyarugenge. Uwo mushinga ni uwo kubaka ibikorwa remezo by'ibanze nk'imihanda ahantu hasanzwe utujagari, ku buryo abaturage ubwabo babona ko bakeneye kuvugurura inzu zabo. Ati: turi kujyanayo ibikorwa remezo noneho n'abatuye aho, niba baguhaye kaburimbo nawe uhita ubona ko ugomba kuvugurura inzu yawe ukayigira nziza, cyangwa ukabona ko inzu iri aho itajyanye n'ibyo bikorwa remezo, uwo mushinga uzanagezwa
mu tundi duce dutuwe cyane mu mujyi wa Kigali nko mu Gatenga, Nyabisindu, Nyagatovu, Kimisagara, Gitega na Rwezamenyo. Igishushanyo mbonera kandi cyagiye giteganya uburyo bwo kuba ahantu runaka hakubakwa inzu zo gukoreramo ariko zinarimo amacumbi kandi byose bihendutse mu buryo bitaba ngombwa ko abantu bakorera kure yaho batuye. Mu bijyanye no gutwara abantu hateganyijwe ahazajya hanyura ibinyabiziga bitandukanye harimo n'inzira z'imodoka zitwara abantu mu buryo rusange rapid transit, aho izo modoka zizaba zifite ahantu hihariye zinyura kugira ngo zihute, bigamije kugabanya umuvundo w'imodoka mu mujyi no gushishikariza abantu kugenda mu modoka rusange aho kuguriza abo bwite. Hari uduce kandi twagenewe ibikorwa bigamije kuruhura abatuye umujyi, ahanini byagiye biteganywa mu bice byari bisanzwemo ibishanga muri Kigali. Hari ibikorwa byatangiye nk'Inyandungu na Gikondo ahahoze inganda, aho hari guhindurwamo ubusitani buzajya bufasha abatuye Kigali kubona aho baruhukira. Muhirwa yavuze ko banateganyije uburyo bwo gutunganya imyanda mu mujyi, aho hari gutunganywa ikimoteri cya Nduba na Masaka ku buryo imyanda y'i Kigali igira uburyo bwiza bwo gutwarwa no gutunganywa tabangamiye abatuye umujyi. Umwihariko w'iki gishushanyo mbonera ni uko hitawe cyane ku byifuzo by'abaturage nk'uko habanje gukorwa inama zitandukanye nabo, harebwa ibyo bifuza ko bikorerwa aho batuye bitandukanye n'igishushanyo mbonera gishaje. U Rwanda rufite intego yo kuva mu rwego rw'ibihugu bikenye rukagera mu rwego rw'ibihugu bifite amikoro aringaniye bitarenze muri 2035 no ku rwego rw'ibihugu bikize mu mwaka w'ibihumbi 2050. Minisitiri w'ibikorwa remezo Gatete Claver yavuze ko iki gishushanyo mbonera gishya kizafasha mu kugeza kuri iyo ntego hitabwa ku byo abaturage bakeneye. Ati "Hari aho ibyari biteganyijwe mu gace runaka byahindutse kugira bijyanishwe n'ibihakenewe, ibyifuzo by'abakiriya cyangwa se aho ibihe bigana. Twiteguye gutera inkunga no koroshya mu ishyirwa mu bikorwa by'iki gishushanyo, hashyirwaho uburyo bworohereza abashoramari." Ministre Gatete Claver yavuze ko iki gishushanyo mbonera kirimo n'uburyo bwo kurengera ibidukikije, gusigasira amateka, ndangamurage n'ibindi. Ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Shyaka Anastasie yasabye Abanyakigali kubahiriza ibiri muri iki gishushanyo, cyane cyane hirindwa uburyo bwo kubaka mu kajagari bwagiye buhanganisha kenshi inzego z'ubuyobozi n'abaturage. Yagize ati "Abanyakigali n'abashaka kuhatura badukundire iki gishushanyo mbonera tucyubahirize, tujye mu miturire mishya, tujye mu cyerekezo cyo kuba abaturage bakeye, akavuyo gake mu myubakire, kurenga ku mategeko bicike, maze dukomeze twiyubakire igihugu cyiza n'umujyi mwiza." Biteganyijwe ko nyuma yo kumurika ku mugaragaro iki gishushanyo mbonera gihita gitangira gushyirwa mu bikorwa. Nuko nguko bihagaze, ngira ngo n'amafoto turaza kuyabagezaho, ariko hari ibitekerezo by'abasomye iyi nkuru bitandukanye. Uyu witwa Sam yagize ati "Byiza cyane nk'abantu bubaka bafatira nka master plan, ariko akenshi uko umujyi ukura niko hazabaho adjustment biterwa na demand and supply. Ndabona kuri iyi master plan central business district itari cooperative cyane." Uyu witwa Vision yagize ati "Vision zisigaye zintera akantu, ubwo twabwirwaga Vision 2020 nkumva nzaba nkomeye, ariko ibibazo 2020 igiye gusiga kereka umwami Yesu. Iyo Vision rero ya 2035 na 2050 Imana nimfasha nkazayigezaho nkareba aho bizaba byifashe. Vision yarampabuye, iyo uvuze ijambo Vision ndahungabana." Uyu witwa Karori Sharira ati "Ngwese ngo kwa ministre Munyakazi irwa rutabura muhateganyirije iki?" Uyu witwa Zi ati "Mumbwire niba ntari kurota, mugeze mu myaka 30 cyangwa n'imyaka 300 Uyu witwa Semahane Simu ati "Ese ni ngombwa buri gihe kwimura cyangwa gutegeka abantu kwisenyera ibyo
bagezeho biyushya kuya kuki umujyi usanzweho utaguma ukomeza ahubwo hakarebwa ahubakwa umujyi ujyanye n'igihe hatagiza benshi babangamirwa kandi ko hahari mbona bamwe mu bantu batsinzwe ari abashinzwe imiturire basa n'abatagira gahunda cyangwa ngo barebe kure ubu nta kigo cy'ishuri kikigira ikibuga abana bisanzuriramo hari naho bagiye gufunga inzira zigana mu nyubako nshya hirya no hino ahantu heraga imyaka hatunze abantu niho hari kuzamurwa imidugudu mu mijyi no mu nkengero zayo abantu ni uguhoza akarago ku mutwe bimuwe bahawe ingurane itagura n'ikibanza ahandi iterambere ni ryiza ariko ni ngombwa gutegura ibiramba kuruta kureba ibishashagirana ubutumwa bwagiye butangwa bwari bwinshi reka tube duhiniye ahangaha tubifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe ni mukanya tukabagezaho indi nkuru.